Aha hose guhera aha ngaha gutya ugakubita hariya hose, urumva? Reka nze ndakwereka, kuko amazi Amazi aha ngaha. Reka nkwereke, niwubaka muri iki kibanza hano ni ku muhanda, do uzajya uza uhita winjira mu gipangu direct. Oya, hano ntabwo ari umuriro. kure cyane. Ewana, ipoto dore ngiyi, urayibona? Nayibonye. Amazi dore itiyo iri hariya, nta kibazo rwose. Erega ikibanza. Hano hantu ni heza rwose, nta kibazo, ntacyo habaye. Ese we sahabona ntagereyo? Dore. Umva nkubwire Ivan, dufitanye ikibazo rwose. Cya kibazo se? Ibintu umaze iminsi unkorera nabikurikiranye, njye namaze kubimenya. Ni ibihe se? Kandi ntabwo ari byiza. Ni iyihe gahunda wari ufitanye n'uriya mugore nari mfite mu rugo, wampaye umbwira ko ari umuntu ugiye kuza kumfasha? Umugore ntiwari waramukunze? Ntiwari waramukunze? Ni ibiki mwapangaga? Nta na kimwe. Wigeze umbona iwawe? Wigeze umbona iwawe? Umva nkubwire mamene, njye ibintu byose nabimenye ku murongo. Uheruka kumuhamagara mupanga iyihe gahunda? Nta kintu na kimwe twapanga. Run. Tukazamura hariya ruguru, tukazamura. Uzansubire sha. Uretse nkwereke. Twikira umuginga batakubona mwana. Dore hano hantu ni ku nzira, twigendera aho twigendere. N'abakiriya b'abana bose. Karibu, tugure ikintu. Shaka biswi, shaka biswi. Yangahe? Bwemeye ni iyi ngiyi cyangwa tugere hamwe? Ndashaka mwene ya glucose. Okay. Sawa. Merci. Ya muginga. Umva nkubwire, uriya muginga ibintu tumukoreye Ubwo tugende. Agira mu Niyongere. Niyongere. Nahava. Do tugende. Karibu pata, amakuru? Uri ni meza. Meze bite? Turaho. Twaraburanye kabisa. Twaraburanye. Ibihe biba bimeze nabi. Ari gake gake. Ari gake. Nari nce hano ngo ndebe ahantu bambwiye hasenyutse hano hirya nzahasane. Ego. Akazi keza kandi ugire courage. Sawa, merci, muzadukorera nawe hari akabazo ariko ubwo murabitekerezaho. Urusheho gusenga, Imana izagufasha bizagenda neza. Yego pastor, amasengesho wankoreye ndabona yaratanze umusaruro nyine. Hano abari barimo babonaga abakiriya, nawe ujye uhaba mu masaha yose uzababona. Yego. Bizagenda neza. Aha nta nigenderaga. Yego. Buriya mu minsi mike nzagushaka tuganire. Yego. Imana ikomeze ibarinde. Sawa, merci rero. Sawa. Umugoroba mwiza. Ana. Amen. Amakuru se? Meza. Meze neza. Sawa. None ndabona nyine na gahunda yawe. Urabona akazi karimo? Yego, harimo rwose. Ewana ko kiriya cyane ari neza ra, reka nkinjirire. Bakomeye? Yego. Twavugana se? Uretse gatoya, please. Biri kugenda, urabona ko nta bakiriya bahari. Ndabona n'abakiriya bafite. Okay. Uretse gato ndaje nkuvugishe, hari umuntu wari uri kunderanje, ndaje ndakuvugisha. Uri kumbwira ngo iki? Hari kampani nkoramo. Okay. Dukeneye abakobwa beza nkawe bajya batwamamariza. Ndumva wampa nimero zawe nkazaguhamagara uhita ujya mu kazi. Kampani yihe ko njyewe nyine ushobora kuba ari kampani nashobora gukoramo, ariko urabanza umbwire kampani iyo ariyo numve yuko byashoboka nimba nawe naza kuyikoramo. Nawe. Urabona yuko amafaranga nta kibazo, ibintu bigenda bigenda. Abazi se baba aho ngaho ko numva ikiyaka? Amazi tuguha amato cyangwa amazi? Ni amatoshye. Nta kibazo. Aha. Okay, kampani yacu ni kampani ikora imyenda n'inkweto, bano ibintu nk'ibyo, ama make-up ni aho ngaho. Ndumva wampa nimero nkaguhamagara nkushyira mu kazi, ukora akazi kandi ugakora neza. Ndabona uri umwana mwiza kandi Nizere yuko muhemba neza. Duhemba neza, nta ribi rwose. Okay, nimero nta kibazo ndayiguha, numvaga nanjye nkeneye akazi nyine. Nta kibazo. Nta ribi rwose. Okay. Ana, rero ndashaka ko ubu ndi kwihuta kujya ku kazi hirya. Ndashaka ko nuza kujya gutaha nimugoroba ubanza kumvugisha tukareba uburyo dukoramo raporo. Biriya bintu ndabona bitari kugenda neza. Mu saa 12? Saa 12. Nta kindi bakuvugisha. Sawa rero, nizere ko kazi uri kora isawa ziri Nta kugenda. kibazo rwose. Sawa, akazi keza. Sawa, merci. Sawa, turavugana. Sha, icyana cyiza, nta kibazo, mpa nimero zawe twazajya tuvugana nta ribi. Turakeye. Kuri kunkoraho cyane ubwo ni akazi gusa. Iyi niyo nimero yawe? Yeah. Okay, sawa, ntari ubwo ngubwo nzaguhamagara mpita nkubwira uze mu kazi. Okay, Sibyo? murakoze.